Jazana plastic, Tassira was. Yo wifata ukarara muri sala uburi kugira ngo yerekane iki? He? Ubugira ngo yereke umwana yuko ari nge mubi? Ubwo ibyumba byuzuye inzu warebye usanga iyo nebe niyo kuye kuza ukaryamamo mbese aho umwana byuka kureba. Ako nge narumiwe. Aragenze ndabona pe. Ngare rishime message washatse kwereka umwana yatambutse.
wamweretse ko nyina nyina ari we mubi sari umuntu mwiza sibyo sibyo washatse kwerekana sibyo washatse kwerekana ako papa te iyo mvuga ukandeba gutyo ukancisha mijisho ugahera hasi kumaguru ukagera ku mutwe utansubiza ntabwo uzi kuvuga ushaka kwerekana iki ushaka kwerekana iki papa te navuga ngo abagore b'iminsi ngo ntibashobotse ubusa ninge nawe ninde udashobotse so nyine ndakubonye numbonye kandi ubwo ari amahabara yawe ari kukuvugisha wabaye wabatereje uru wabasubije ariko ngiye nyine urabona ndi buri apfunyitse apfunyitse iki je apfunyitse je nta nakantu wabagoye se kuku kukurisha akamaye amaye yose mawuga akinda akantu gatoye kandi wowe wanze ko tuba inshuti sinzi ukuntu tuzumvikana kandi yari njye manager wa ruri harugu turindire bisi turebe ko iri buze isundi zasangaye zasangaye ntabwo bizi ntana amasaha ubuzi plaque yayo urayizi se uba ugomba kumenya utuntu twose kandi ibyo byose njye mba bizi gutya rero nitutaba inshuti ntabyo zamenye ugomba kumfata neza ukajya uma ku kaje baguhaye sibyo nagukumba mvuga utavuga kubana iki gihe turiraje muti cyakora mva nkubwire papa te iri joro ho nupima ugashaka kongera kurara muri salo ntabwo biza gukunda ninge nawe hari ibintu biba bimaze kurengera cyakora wenda wajya muri stock wajya mu kikoni wajya mu cyumba cyavanga arimo ari navanga arimo ninde wajya mu cy'abashitsi ariko muri salo ushaka kwereka umwana yuko ari nge mubi ntabwo biza gukunda maese ahubwo naho abagore nidushima nageze amahirwe urataha noneho ntiwabarayemo izo nshoreke zawe noneho iyi munsi zakwangiye mana yanjye gushaka nabi gushaka nabi Arika nabwo nakurenganya ntabwo nakurenganya pe ibyo byose nagahararo ariko kazashira nange ukinereta nuko da je n'ai assez wa mafi bishatse nakwigendera kuko nago nabura honge nana bishatse nakwirukana nawe ubwawe ariko ibi byose kuba ntabikora nuko aka kwiha amaso y'abaturanye na Rwanda. Wasaje kuvuga? Ugende gake. Wasaje kuvuga? Ibyo sozabyigira iminsi ngahe? Zabyigira igihe kingana utera? Unyihorere? Uni se wanwara iki? Wazanyirukana ngo wagenda, ahubwo watinze. Urangisha kugenda ahubwo waratinze ubundi se ndagufite kubura udahari bimaze iki hari icyo byisha ari icyo bikijije genda wagiye se wabasubiyemo abagabo b'inkunguzi baragwira
Hello? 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 Ako, reka kubaza akabazo gatura kamatsiko. Ari nge nawe ninde wahandikiraga. Uzi ko ubuntitiriza nkaho nge nibagiwe, nibagiwe ibyo ndimo umva. Ni nge wakubwiye ngo dukuri radio. Se ni zawe zararangiye shuti yange. None se uko iminsi mwamaye murana amafaranga yazangiraho ryaye. Wowe tegereza. Nyine ndabize neza kare wampayikira kwa mukamara kazi. Rese ibyo manje sinabikoze. Nyine ndabyumva. Nasukeka kwa amafaranga naza nzarya ngiye nyine. Bari kumenya neza ibyo nakoze nawe urabizi. Nyine wibura ufite igitutu cy'icyuri kunyihutisha mu bicyubundi wowe. Wowe nagusabye service urayikora. Nanone tuza rero ngenza kwira feedback amafaranga naza nago ndiwe yarye ngiye nyine. Mhm. Akuzi hari n'ibintu ba wirengagije. Njerega ni nange bifitemo inyugo kukura mpango wari uwanje. Rero ntabwo ndikumva impamvu ari kunyitiriza cyane. None se basi kagenda gake nk'ukuri kubimbwira. Basi urabona ayiryo fungo rizangiraho ryari. Mani nifite utubazo muri iyi minsi. Ugomba bari ugatuza. Tuza ni njye use ko mba numva wayagaye nk'aho ari ibyawe. Njyewe ibyo bintu byose bindekere. Bindekere aba ari byo usigara ubyikora kuko ibyawe byararangiye. Boss, ko mutakoze se uyu munsi nagira ngo tubaganirize. Ariko se boss, ni gute wumva kutakora njyewe ndinde wo gukora utakoze? Erega kuri muri uru rugo turabagabo babiri abandi bose nabagore wenda usibye ko wenda ushobora kuba mbi wawe nawe biwanje ariko ubwo nibyo ra oya wenda nuko ushobora kuba ariko uko biri kose turabana bose ariko ntabwo ukwiye kuzajya ubyuka warakaye nudakora nanjye sinzakora kandi by'uru rugo ngiye bimaze no kunshanga pe vanga karama ukiza hano bwa mbere nakubwiye ngo iki warambwiye ngo karibu mu kazi hanyuma ngo njye nkora akazi neza kandi nitonze hanyuma ukakoresheje ubwenge general usanzwe nyine bwabo nisanzwe mfite aho ura boss nuko njye utajya ucishamo ngo nacye karame uza hano bwa mbere nakubwiye ko amagambo yagomba kuzajya bamake yego ako narayagabanyije boss we nuko utazi urwego mbere yarariho ubu nta kuntu ntagize pe ako boss uwigize ugira undi mukozi umenya ko utishimye akaza akabikubwira ese ubundi kuri hano nta n'ikintu cyo kumara uracyari muto ukeneye kujya wicara ugatekereza ku bintu bizima cyane bifatika wakagombye kuba wicara ukagana n'umuntu wanjye rero nayo nibyo nakubwiraga ngo turi abagabo tuba dukwiye kwicara tukajya inama tukareba icyateza imbere runo rugo rwacu rwawe rwanjye ko se bose mvuze nabi ko mundeba gutyo ko buriya rero wenda ushobora kubabuza aho uhera wangisha inama pe buriya nanjye nubwo ubona nta dufaranga amafite ariko ndatekereza buriya boss rero nuko utabizi ibintu by'ibitekerezo mba ndi nabyo yaba mu gifaransa wenda no mu cyongereza ni kugenda nkigaho gake gake mba kintu ushaka kugira ngo uvugire kimwe ibibera muri uru rugo rwanjye yego ndabibona bijye mu bwonko bwawe n'umutima wawe ariko yego ntibigomba kurenga umunwa wawe nshatse kuvuga ngo ubuzima turi kuba manga ntabwo mbusangiye nawe ariko n'ubuzima nawe uri kuba muhano muri uru rugo byumvikane neza ibiba bigomba kubera hano iwanjye iwawe
sinzumve n'umunsi n'uyu numwe haramukuru yavuye hano muri urupango akagera hanze. Icyaha cy'ubujajwa cyo ni kiri mu bintu ntasabiye akazi, urabizi pe. Nzajya nkubwira ibyabereye aha, bibe ku mutima, bibe mu mutwe, ariko nta n'umuntu uhanze nzi buriye. Inde se ukubwiye ngo ujye ubireportinga byo, ari byo ngusabye? None se boss, reka nkubaze. Ubu ngubu uzajya uba warakaye mbure kukubaza impamvu. Ubu se njye kubaza impamvu mabuja arakaye? Jya mu kazi. Ngusize hano? Jya mu kazi. Ariko boss rero nta nubwo ari gusubwo nkugira iyihe nama koko. Boss. None se boss nkuzanira iki? Vanga! Karen! Ngwino hano. Sinamaho genda base nkuzaniraga cyamaze genda